bavandimwe kaze muri uyu mwanya kandi w'ijambo ry'Imana. Ndashimira abarimu bacu batubanjirije muri kino cyumweru, batubwiye amagambo akomeye, amagambo yubaka ubugingo. Imana ibaduhera umugisha. Twahawe ijambo tugomba kuganira rivuga hejuru yo gukura, aho tuzavuga umukristo wakuze tukavuga n'utarakuze. Kubera iyo mpamvu twongeye guca bugufi ngo twongere tubiyegereze babyeyi, bashumba, bavuga butumwa, abanyamasengesho, barimo batandukanye. Kaze muri iri somo rero twahawe kugira ngo twibukanye, tuganireho. Nongeye no kubasuhuza mu izina rya Yesu Kristo. Ababyeyi bacu bari hano, abatuzi, abo tuziranye, abatuye hafi n'abatuye ku migabane yose, ndabiyegereje muri iri jambo. Imana yabonye kuko binyuze mu bakozi bayo ariyo ryo tugomba kuganira. Baduhaye aho tugomba kuvuga ngo tuganire hejuru yo gukura, tuvuga umukristo wakuze n'utarakuze. Rero turabiyegereje kandi duhafate ijambo ry'urufatiro hariya mu rwandiko Pawulo yandikiye Abaefeso, igice cya 4 umurongo wa 16, aho ijambo ry'Imana ritubwira ngo kuri uwo niho umubiri wose uteranywa neza, ugafatanwa nuko ingingo zose zigirirana, nuko igice cyose gikora umurimo waco cagenewe. Muri Kristo uwo niho umubiri gukura kwawo kugira ngo ukurizwe mu rukundo. Amen. Muri Kristo uwo niho umubiri gukura kwawo kugira ngo ukurizwe mu rukundo. Amen. Ndashimira cyane nk'uko nari maze kubivuga abayobozi kuri iri jambo baduhaye, kuri iri somo ryaduhaye umwanya wo gutekereza, wo gusoma, wo kwinginga Imana kugira ngo twumve icyo Umwuka yashatse kutuganiriza muri iyi minsi, muri runo rubunga, hagati y'abakozi b'Imana batandukanye mu ngeri zose. Bavandimwe, reka tuganire aya magambo duhereye ku ijambo rivuga ngo kuko mu binyabuzima bimera hakura icavutse kigakura kikabaho. Ariko kandi twitegereje mu binyabuzima dusanga neza rwose igikorwa cyo gukura si igikorwa cy'umunsi umwe, ni igikorwa kiza gahoro gahoro. Abahanga mu bijanye n'imikurire y'umuntu bavuga yuko gukura bivana n'izo umuntu yariye, akarya indyo yuzuye, agafata umwanya wo gukora imyitozo, agafata umwanya wo kuruhuka. Ibyo bigafasha umubiri we gukura neza. Abashaka ko gukura mu buryo bw'ubwenge bafata umwanya wo kwiga no gusoma cyangwa se gukora ubushakashatsi mu bijanye n'iz'ubwenge, bagakura mu buryo bw'imitekerereze. Ariko kandi reka mvuge ngo no mu buryo bw'umwuka, kuko isomo ryacu riravuga gukura mu mwuka. Niko bimeze, si igikorwa cy'umunsi umwe, ariko kandi si igikorwa cya kimeza. Reka mvuge ngo hakura uwavutse. Iyo umuntu yavutse mu mwuka birashoboka kuko yakura mu mwuka. Igikomeye cyane muri kino gihe, dufite abantu bashaka gukura mu mwuka cyane ariko bataravutse mu mwuka. Nicyo gituma usanga abantu bacu benshi iyo ubabaza igihe yakijijwe, ntafite iminsi yakijijwe, ntazi igihe yavutse mu gakiza,
kuko adafite igihe cyo kuvuka, biragoye kuko yafata igihe cyo gukura, kuko hakuru wavutse bavandimwe. Reka nongere mfate umwanya wo gutanga iyi mesaje ngo nituvuke amaze tubone gukura. Bibiliya ijambo ry'Imana riratubwira mu gitabo cya Yohana igice cya mbere umurongo wa 13. Bibiliya iratubwira ngo mu buryo bw'ubwami tuvuka mu ijambo, ntibiva ku ruhurirane rw'amaraso cyangwa ku bushake bw'umubiri n'ubw'umugabo. Bibiliya ikatubwira kuko tuzagwa n'ijambo. Iyo twazawe n'ijambo, ijambo rikatuzara, tuvuka kwa jambo, tukavuka mu bwami. Rero umuntu utarazawe n'ijambo, ijambo ngo rimutwite rimubyare, akuzwe n'ijambo, biragoye kuko yakura mu bwami bw'Imana ngo akure mu buryo bw'umwuka wera, kuko ijambo rigomba kutuzara. Kuko no mu muntu usanzwe umuntu abanza akavuka hanyuma agakura. Nicyo gituma n'uyu mwanya dufite abantu benshi batavutse, tituzi uburyo babyawe, kuko mu bwami tuzagwa n'ijambo. Imana ishimwe cyane. Bibiliya iratubwira ngo umunsi umwe abafarisayo, hariya mu gitabo cya Yohana igice 8 umurongo wa 44, Bibiliya iratubwira ngo abantu benshi baramuzungurutse, harimo abafarisayo, harimo abayuda, harimo n'abasadukayo n'abandi. Bibiliya iratubwira ngo abitegereje asanga ntibavutse mu bwami, inkomoko yabo ntiva mu ijambo, ntibabyawe n'ijambo ry'Imana. Arababwira ngo mukomoka kuri so Satani, dufite abantu batabyawe n'Imana. Yesu arababwira ngo mukomoka kuri so, dufite abantu bafite ahantu bavutse, dufite ahantu bavutse. Bamwe bavutse ku mibiri, bavuka kuri ba se na ba nyina, naho bigarukira. Abandi bavutse kuri se Satani, bamaze kuzagwa na ba se na ba nyina. Yewe iyo witegereza ubwami bw'Imana ntibyarigera babuvukamo, kuko ibyo bakora bagaragaza neza ko babyawe na se Ibilisi cyangwa se Satani Sekibi. Ariko ahangaha ko turavuga abavutse babyawe n'ijambo ry'Imana, abo Yohana yavuze ngo babyawe n'ijambo. Abo mu buryo bwo gukura, kuko twabivuze haruguru, tuvuga yuko gukura mu buryo bw'umubiri bisaba kurya, bikarya bikavana n'indyo umuntu yariye, agakunda agakura. No mu buryo bw'umwuka dukuzwa n'ibiryo ari byo jambo ry'Imana. Reka mboneremo n'ijambo cyangwa se mfate n'umwanya wo kuvuga ngo yemwe nshuti bavandimwe, mureke turye ijambo ry'Imana, tuba bakunzi b'ijambo. Iyo nitegereza amagambo y'Imana avugirwa, ni ukuri ni repa yuzuye yo gutunga umukristo w'umunyamwuka kugira ngo abashe gukura neza, agere ku rugero rukwiriye. Imana ishimwe cyane. Ariko kandi reka nongere mvuge ngo uburyo bwo gukura mu bwami ni birashoboka ko twabyagwa tukavukira mu ruhame, mu giterane, mu materaniro, mu masengesho, imbere y'abahamya benshi, tukavuka tukihana tukakira ijambo ry'Imana. Niko byabaye kuri wowe no kuri nje. Ariko igikorwa cyo gukura ni igikorwa tuvuga ngo gihora kigaragarira mu ruhame gusa, ahubwo ni igikorwa kibera hose turi, hose dutuye, hose dukorera, kandi kigenda kiza gahoro gahoro. Bibiliya ijambo ry'Imana riratubwira ngo Yohana yaranditse mu gice cya 3 umurongo wa 3 abwira Nikodemu, aramubwira ngo umuntu utaravutse ngo abyagwe ubwa kabiri ntiyaragwa ubwami bw'Imana. Biragoye ko yabona ubwami bw'Imana. Reka nongere mvuge ngo nitutavuka ngo dukure mu buryo bw'ijambo ry'Imana, biragoye ko tuzabona ubwami bw'Imana. Kuko Yesu yabibwiye Nikodemu
kuko Yesu yabibwiye Nikodemu umufarisayo, umwarimu w'amategeko, aramubwira ngo umuntu natavuka ntazabona ubwami. Niko n'uyu mwanya mfashe umwanya wo kongera ngo mvuge ngo yemwe bataravutse mu bwami. Dufite abantu mu matorero batavutse, barabatijwe mu mazi, ariko n'ukuri ntibavutse mu bwami, kuko ibyo bakora ntibigaragaza kuko bigera bavuka, ntibarigera bavuka mu bwami. Ariko icyampa ngo tubyarwe, twemere tubyarwe. Ariko kandi iyo umuntu afite uwamubyaye aramuheka, akamurera, akamukuza. Dufite abantu batabyawe, nicyo gituma batagira ababarera, kubera kuko ntibafite aho bavuka. Reka nongere mvuge, kugira ngo dukure tugomba kubanza kubyarwa. Icyo ni icya mbere muvandimwe. Tubyarwa he? Tubyarwa n'ijambo. Ijambo rigira kabiri, kuko nanone umuntu kugira ngo akure agomba kubyarwa. Iyo umuntu afite uwamubyaye aramurera. Dufite abantu badafite abarezi, nicyo gituma gukura kwabo bigoye. Dufite abantu badafite abababyaye. Ninde wakubyaye mu gakiza? Reka mvuge ngo ugomba kugira aho uvuka, ukagira uwo kubyaye. Umwana aravuka, umubyeyi akamurera, umubyeyi akamenya indyo zimukwiye. Tuzagenda tubigarukaho. Akamenya ngo iki gihe agomba gutungwa n'amashereka, agahindura indyo zoroshe kuzageza aho azarya indyo zuzuye. Kubera ibyo zose bigatekerezwa n'umubyeyi, akamenya indyo ikwiriye umwana yabyaye. No mu buryo bw'umwuka birakwiye neza ko tugomba kugira abatubyara, ariko kandi bakanaturera. Reka nongere mbivuge ngo nitubyarwa, niba twaravutse, nitwemerwe turerwe. Hari abantu benshi batakuze kubera kuko babayeho badafite abarezi. Kandi ibi ngibi njyewe nshobora kubyita nk'ikiza cyangwa se nk'impanuka ikomeye abantu benshi bagize mu mikurire yabo no mu bukristo bwabo, kuko baravutse ariko ntibabasha kugira abarezi. Kugira rero ngo abakristo bakuze, nimwemere tugire abarezi, tugire abarezi. Ibyo bizatuma dukura neza. Umwana iyo avuka bamufata ijosi, bakagenda bahindura indyo, kuko twari tubivuze. No mu buryo bw'umwuka nibyo byari bikwiriye, birakwiye neza, kuko tugomba kugira abarezi, tukagira abatubyara, bamara kutubyara bakaturera. Aba Bafaransa bita ba mentor, abo ngabo bakatuyobora, bakatubera abajyanama. Ikindi cyongeyeho nyuma yo kuvuka, nuko tugomba kugira ba mentor cyangwa se abayobozi, abajenama badufasha kugira ngo dukure. Kugira ngo dukure mu buryo bw'umwuka birasaba kuko tugira ba coach. Birasaba kuko umukinnyi mwiza, uzaba umukinnyi mwiza, akwiriye kugira umutoza, akamutoza. Twemera natwe kuko turi abakinnyi. Abaririmbyi bari kuturirimbira ngo tumenye kuko dukinira mu kibuga abandi bakiniyemo. Abo bakinnyi bakiniyemo muri icyo kibuga tubwibwa, ndabizi kuko abo bakinnyi bari bafite umutoza. Intumwa zimaze guhamagarwa zabaye munsi y'ibirenge z'umwarimu, z'umutoza, arabatoza. Natwe bavandimwe, inshuti z'umusaraba, mureke twemere tugire ba coach mu mwuka, tugire abatoza beza, bamenye ibidukwiye, batugira inama, batuyobora.
ariko ico n'isi kiza n'impanuka ikomeye, umuntu ari mu kurara yakiriye agakiza, uwo munsi akumva kuko agomba kuba umutoza, uwo munsi akumva kuko yakuze, uwo munsi akumva kuko yobyara abandi. Ariko banza urerwe, ubanza ukure, nyuma yaho numara nawe uje mu ivugabutumwa cyangwa se uhabwe misiyo, ugende nawe ubyara abandi, utoza abandi, kuko ibyo ngibyo Kristo arabyemera. Twemera kuba abavugabutumwa, twemera kuba abapasitori, twemera kuba abamisiyoneri, twemera kuba abapotre, ni amazina dukunze, ariko abandi bayagezeho babanje guca bugufi, baca bugufi, bafata umwanya wo gutinda ku birenge by'abakoci, batinda ku birenge by'abatoza. Nicyo gituma izina rya Kristo rihari tukwa mu bapagani, ku bantu benshi biyita abakozi b'Imana, biyita abakozi b'Imana, biyita abakozi b'Imana. Abantu ko barakora amarorerwa, abantu ko baratukisha ubukozi bw'Imana. Mureke dukure. Mu miryango yacu dufite abana b'abahungu n'ab'abakobwa, tubashinga imirimo bingana n'imyaka yabo. Umwana iyo yatangiye gukura uba uzi umutuma akantu bingana n'imyaka afite, ukamuheza inshingano, ukamuhereza imirimo, ukamutuma umurimo runaka bingana n'igihe agezemo. Ariko mu buryo bw'umwuka dufite ikibazo, abantu batarezwe kandi abantu batakuze ngo babashe kuregwa nyako ni ukubanza kuvuka, nyuma yaho tukaja munsi y'abatoza, nyuma yo gutozwa tukazabona guhabwa inshingano. Umukristo wakuze ni uwavutse. Ijambo rya kabiri, umukristo wakuze ni uwatojwe. Reka nongere mvuga ngo nimba utaratojwe tiwakuze, wakujije igihagararo, ugwiza imyaka mu muhamagaro cyangwa se mu itorero, ariko tiwakuze, ufite ikibazo cy'uko utakuze. Ariko nimureke twongere tuje ku birenge dutozwe, igihe ntikirarenga. Bibiliya iratubwira ngo Petero yicaraga mu birenge bya Kristo amurusha ubukuru, amurusha imyaka, kandi tibyamuteye ipfunwe gutorezwa hamwe n'umwana witwaga Yohana, mwanafunzi mpendwa. Tibiteye isoni yuko twotozwa, igihe cyo gutozwa tikirarenga, kuko n'igihe cyo kuvuka kitarenze, tukavuka tutangana. Bamwe bakiriye agakiza bavuka bashaje, nicyo gituma ugomba gutozwa. Wavutse ushaje, ufite iyo myaka, emera utozwe n'iyo myaka ufite. Yesu ashimwe cyane. Bibiliya iratubwira ngo Pawulo aje kwandika, yandika hariya mu Bakolosayi igice cya 2 umurongo wa 6 n'uwa 7. Bibiliya ijambo ry'Imana riratubwira ngo Pawulo arandika aravuga ngo nk'uko mwakiriye Kristo mugendere muri we. Kuko kumwakira ni ukuvuka, ariko kandi aravuga ngo mugendere muri we. Umurongo wa 7 aravuga ngo mushore imizi muri we. Kuko igiti kugira ngo gikure kibanza kikagira aho gishinga imizi. Arandika aravuga ngo nanone namwe mushore imizi. Yesu ashimwe cyane. Mushore imizi muri we. Mureke niba dushaka gukura, ijambo rigira 3 nuko niba dushaka gukura dushinga imizi muri Kristo. Dushinga imizi muri Kristo tubone gukura. Amen. Tubone gukura. Igiti imbuto irakura bivanye n'ahantu yashinze imizi. Iyi mbuto hari ijambo dusoma hariya mu Njiri ngo imbuto zimwe zaguye ku kara ziruma kuko zabuze aho zishinga imizi, izindi nazo zaguye mu mahwa arakura kubera amahwa arazinyoha.
Pawulo baraje kuvuga hano mu rwandiko, aravuga ngo kugira ngo dukure dushinge imizi dutegwe muri Kristo. Muri Kristo hari ubutaka bwiza bwotuma dukura neza, kandi muri Kristo reka mvuga ngo nta mpehamyi nta mahwa. Nituba muri Kristo neza tuzakura neza, kuko nta mahwa atunyoha. Abantu benshi baranyoshwe ntibakura neza kubera kuko bateye mu isi, bateye mu miryango, bateye mu madini. Abantu bateye mu madini, abantu bateye mu makominote, abantu batewe mu idini, ntibatewe muri Kristo. Ariko Bibiliya iratubwira ngo Pawulo aravuga ngo nimutegwe muri Kristo, mushore imizi muri we. Aho niho tuzamera tugakura neza hadafite amahwa atunyoha cyangwa se adutera impehamyi. Imana ishimwe cyane. Iki kintu maze igihe ngitekereza, abakristo bakuriye, ubukristo bwakuriye mu mpehamyi. Ubukristo bwakuriye mu mpehamyi ntibuza bukura, kuko imbuto iri mu mpehamyi ntizikura. N'ubukristo buhora mu mpehamyi, mu maganya, mu byaha, mu bicumuro, mu tuntu tudapfudutse. Ibyo byose ni ibintu biteza impehamyi. Ariko ndagira ngo mbwira abakristo, nshuti bavandimwe, bakozi bagenzi banje duhuriye kuri uru rubuga, reka nongere mvuge ngo mureke dutegwe muri Kristo tubone gukura neza. Muri Kristo nta mpehamyi, nta mahwa, nta bidutera impehamyi. Muri Kristo, iyo umuntu uhagaze muri Kristo neza, nta mpehamyi, ukura neza kuko ushoye imizi heza. Ariko kuko abantu bashoye imizi mu idini, bashoye imizi mu makominote, bashoye imizi mu bintu bito bito, bahorana impehamyi. Ubukristo bwaragwingiye, ubukristo ntibwakuze, kubera kuko abantu batojwe idini gusumba gutozwa kuba abakristo. Abantu batojwe kuba abanyedini, baba abayoboke b'itorero, b'idini, b'abantu runaka gusumba kuba abakristo. Ariko umukristo wakuze ashoye imizi muri Kristo, akurira muri Kristo, kandi muri Kristo nta mpehamyi. Imana ishimwe cyane. Aje kongeraho irindi jambo, aravuga ngo twubakirwe muri we. Iyo turi muri Kristo turubakika, iyo turi muri Kristo turubakika, umubiri ukiyubakika. Abaganga hirya no hino babwira abantu ngo kugira ngo ugire ubuzima bwiza, hari ibiryo bigomba kuzanira imbaraga umubiri, ibizana imbaraga, ibirinda umubiri n'akazarika n'ibindi. Ariko kandi Bibiliya iratubwira ngo nidutegwa muri we, ngo tuzubakikwa muri we. Umubiri uzoba ufite intungamubiri wuzuzuye mu buryo bw'umwuka, tuzaba twubakitse neza. Umwana utarariye indyo zubaka umubiri neza aragwaragurika gatoya gusa, akaba ararwaye gatoya gusa, ari mu bitaro gatoya gusa. Ariko kandi no mu buryo bw'umwuka, umuntu utarubakitse, umuntu utarakuze, ntiyubakitse. Hari abantu batubatse n'ibikanga, hari abantu batubakitse. Kristo ntiyabubatse, ntibagiye muri Kristo ngo bamere Kristo abubake. Mureke twubakike mu ijambo. Bibiliya iratubwira ngo Pawulo aje kwandika irindi jambo, aravuga ngo hejuru y'ibyo ngo dukomejwe mu kwizera muri Kristo, dukomejwe mu kwizera muri Kristo. Aho twasomye mu gitabo Pawulo yandikiye Abaefeso, mu rwandiko Pawulo yandikiye Abaefeso igice cya 4 umurongo wa 16. Ndavuga ngo amagambo agera kuri 3 zenda dusoze. Ijambo ryavuze ngo muri uwo, ngo kuri uwo, inde Kristo, niho umubiri wose, itorero ryose, abakristo bose ngo bateranywa neza. Muri uwo niho abantu bose bateranywa neza, umubiri wose uteranywa neza, ukubakika neza.
bivuga ngo umuntu wakuze arateranyijwe neza, kandi aho duteranyirizwa, aho dukurira, mu ngobyi dukuriramo, berso iturera neza, ibibero dukuriraho neza ni muri Kristo. Ngo mukuru uwo niho umubiri wose uteranywa neza. Ijambo rya mbere aravuga ngo umubiri ngo uteranywa neza. Ijambo rya kabiri aravuga ngo urugingo rwose rugakora icyo rushinzwe. Urugingo rwose rugakora umurimo rwagenewe. Bivuga ngo umukristo wakuze akora umurimo yagenewe. Ntitwagenewe imirimo imwe. Abakristo bakuze, Bibiliya iratubwira ngo birangwa nuko bakora ibyo bahamagariwe. Umukristo wakuze akora ibyo ashinzwe. Ariko igitangaza, kubera kuko abantu benshi batakuze, ntibazi ibyo bashinzwe, ntibazi ibyo bahamagariwe, nicyo kibazo dufite. Ariko abantu bakuze bazi ko ari urugingo runaka, kandi urugingo rwose rutokora umurimo uhuye n'urundi, kuko urugingo rwose rufite icyo rushinzwe gukora. Umukristo wakuze ntaza akora nk'ibyo uwundi akora, ahubwo akora nk'ibyo yahamagariwe gukora, nk'ibyo ashinzwe gukora. Imana ishimwe cyane. Twese ntitwoba abavugabutumwa, twese ntitwoba abashumba, twese ntitwoba abapasitori, twese ntitwokora ibitangaza, twese ntitworirimba, ariko twese turi ingingo. Ikigaragaza kuko umuntu yakuze nuko urugingo rwose rukora umurimo wawo. Abantu bakuze bagira amalimite, umuntu wakuze agira limite. Intambara dufite, ibibazo dufite, ikizitorero ryahuye nayo nuko rifite abantu batazi ko ari ingingo zikora ibinaka gusa. Ukuboko ntikwokora ibyo amaguru akora, ugutwi ntikwakora ibyo amaso abona. Niko natwe bamwe bagomba gukora ibi, bakaririmba, abandi bagahanura, abandi bakabwiriza, abandi bakayobora, abandi bakayoboka, abandi bagakora ibindi, kuko ibyo zose nizo bigize umubiri. Natwe turi umubiri wa Kristo. Reka dukore ibigaragaza ko twakuze, nuko umwe akora icyo ashinzwe. Bibiliya iratubwira ngo irindi jambo ngo muri Kristo, ni naho turangirije, ngo muri Kristo niho urugingo rwose gukura kwawo. Gukura kwacu ntikuva ahandi. Pawulo arandika mu Baefeso aravuga ngo muri Yesu niho umubiri gukura. Ntidukura gukura ku biryo, yewe ntidukura gukura ku bindi, ntidukura gukura mu mwuka, ntibiva ahandi. Pawulo arandika ngo isoko yo gukura kw'abantu mu mwuka ni muri Kristo. Kuri uwo Kristo niho umubiri gukura, niho jewe nokura gukura, wewe ugakura gukura. Isoko yo gukura ni muri Yesu Kristo. Kandi arandika aravuga ngo gukura k'uwo mubiri kuva kuri Yesu. Kandi Bibiliya iratubwira ngo iyo umubiri ukuze, ingingo zose zirakura, ingingo zose ziba zakuze. Mureke dukure, dukure twese. Itorero rikuze nuko abaririmbyi baba bakuze, abapasitori bakaba bakuze, abarimu bakaba bakuze, abavugabutumwa bakaba barakuze. Ugasanga abantu bose ko barakora ibintu bafite maturite, bafite ubunararibonye, bafite ubutozwa, bagaragaza kuko batojwe. Kandi reka mvuge ngo ndangiza yuko iyo abantu bakuze, umuntu wese anyurwa nuko ateye, nuko akora. Abantu bashobora kuvukana ari 7, 5, 6, ariko bose ntiboresha, kandi bose nabo yitwa ko basa, bafite aho bataniye. Haba n'impanga zifite akantu gato zitandukanyeho. Ariko kandi nubwo abantu